bamba kuvani wabandi nayo boza kwirembe bambe we ireke inzira mungi nzara unami abo kandi wowe wagize imana nayo boza kwirembe bambe we mukomere ndabaramukije mwese aho muherereye n'umukunzi wanyu makuru ubwo nari impuzo gatoya nko nabibabwiye ntabwo ndi kuboneka cyane ariko kandi ndanyaruka ngasimba nkaza nkabonana namwe kugira ngo tuganire ndongeye ati mukomere muri ibihe bitoroshye babandi bafite ibyo bibuka kandi babandi bafite intimba ku mutima babandi bafite uko bararabikanga babandi badafite amahoro bibuka byabiye bari barimo ibe bitari boroye cyane ariko kandi bakaba bagihumeka umwuka w'abazima abo ngabo ndabakomeje ngize ni mukomere nkomeje rero nababandi nabo bateretsweho urusyo babandi bateretsweho urusyo baba bahutu cyangwa abatutsi cyane cyane abahutu bateretsweho urusyo babandi bari kubore mu magereza babandi biciwa babo babandi bataza babo aho bahamze baba bahutu n'abatutsa bose ngize ngo mukomere cyane ariko kandi mpere kuri aka karimbo ka kidumu kagira kati yaramenje uwishe wasahuye awihoye yaramenje yagize nabi yarahemutse niko karimbo ntangije rero kubera ko ibi biye ntabwo byoroshye rero nubwo bimeze gutyo ariko kandi ntabwo tugomba kurekeraho ngo twicare dusinzire ngo imana izazi bikore ntabwo ariko biri tugomba kugira ikindi kintu natwe dukora mu bitekerezo byacu n'ikorwa byacu bya buri munsi nshimira abahagurutse bose rero uko bari mu ngero zitandukanye ngize nti mukomere kandi mukomere ku rugamba rw'ukuri urugamba rwo kwikukira urugamba rwo kwigobotora ingoma y'abicanyi ingoma itagira uwo isonera ingoma itagira uwo ibabarira itagira uwo irengaho itamusize akarenganyo cyangwa se akarengane ntabwo byoroshye rero kandi nyine niko biri niko isi dutuyeho imeze ariko kandi hari impamvu itumye ntangiza aka karimbo ka kidumu nukubera ko hari ibintu byinshi cyane nakomeje kujya nibaza ngatekereza nkaburi gisubiza ariko ndi kugenda ncana ku maso amakara nakize hari menshi kugira ngo mbone kubera ko hari ibintu abanyepolitike bagiye batubeshya tukagira ngo turi kurwana intambara yo kwibohora kumbe harimo n'iyindi ntambara nigeze kugira ikiganiro kivuga kiti udutambara mu ntambara mu by'ukuri nitwo dufite umwanya munini cyane iyo ubyiweje ukareba ukabyitegereza usanga ari byo bifite imbaraga nyinshi cyane reka mbabwire rero nk'amako ntabwo muri iminsi sinezerewe kubera ko naje guhishurirwa ko mu by'ukuri nimugire ngo abanyepolitike dufite bose ngo ni babi ntabwo bose ari babi ntabwo abanyepolitike dufite bose ari babandi bansumirinda cyangwa se abanyepolitike bashaka ko bibitirirwa ahubwo kunanizwa bivanye n'uko nta mategeko iwacu haba nta tegeko ry'ubumuntu tugira n'intwaro zagiye zitambuka zose zagiye zigaragaramo abantu bacinyiza abandi zagiye zigaragaramo amakosa ariko bivanye umuzi wabyo kuri cyami kubera ko umwami no gusingizwa n'uwo kubawa
noneho rero bamwe bakabyuriraho kugira ngo bacinye inkoro zabo abandi bakabyuriraho kugira ngo bananize intwaro cyangwa se bananize ababatwara cyangwa se ababategeka niko nabivuga birababaje rero kuba aka kanya murabizi neza ko dusangiye ibyago twese yewe na FPR irimo ibyago bya nyuma ka kabindi k'ibyago ka nyuma niyigomba kugasomaho twese turasoma tugahonja tukongera tugasoma tugasubira ku byago twazaniwe na FPR ariko akabindi ka kandi ka nyuma niyo izagasomaho ka kandi ka nyuma ko gukonoza mu ndiba yakabindi ne FPR izagasomaho kubera ko ibyikora byose igira ngo iri kuzibira ukuri irabuza abavuga ukuri abavuga ibyabaye ngo batabivuga byanze bikunze ni nko guhamba umugano ntabwo wawutabaho ibyatsi ngo bikunde umugano ari igitsinzi cy'umugano ukurenzaho ibyatsi niko wa mugano utowa kandi ukazamukana amashami menshi FPR rero nayo ntabwo yorohewe impamvu mvuga ibi bintu murabizi neza ko nta muntu numwe kuri isi y'Imana ashobora kuzihora ngo ageze aha FPR yihoye abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu ivuga ko ngwije kubihora abisha abatutsi mu mugambi wa FPR irabica bica urupfu rubi za ntumwa za Yesu na Yesu ntabwo bapfuye urupfu nk'urwo abanyarwanda bapfuye ibyo mu byumve neza niba hari umuntu wapfuye urupfu rubi ku isi n'impfu abanyarwanda bapfuye bishwe na FPR ndababwiza ukuri ko ntabwo ari uko ndengera interahamwe zakoze ikibi zarisha abantu zibakora ibyo zishatse ariko FPR ijeyo iza rero ivuye mu mahugurwa yo kwica FPR niyo ya mbere ku isi Imana yakoze ikibi igikorera umuntu bavuga ururimi rumwe igikorera umuntu basangiye igihugu FPR irazirakindagura abandi nabo babigenderamo babandi bari barokotse nabo no guhamuka n'ibiki kandi ndanabyumva jyewe hari ibintu ari bintu abantu bavuga mwumva bamwe bari kugira ibaze nk'umuntu wibutse uko umuntu yagutemye umupanga akagutema mu mutwe amaboko bakaguta bagira ngo bagiye ngo wapfuye Imana ikahagukura ubonye undi muntu noneho akaza kwifotorezaho mu makunga avuga ati dore twarakurokoye twagize gute naho yabagukuye muri icyo gishanga ntaguhorahoze ngo arangirize aho ngaho mu by'ukuri nawe uri umuntu ufite umutima nk'uw'abantu nyine simbizi uko byagenda abantu rero bamwe barihoye mu by'ukuri bafasha FPR kuranga aho abahutu bari bafasha FPR kwerekana aho imitungo iri abari bakize nabize ibyo byakozwe n'abari bacitse ku icumi icyo gihe kandi jyewe nanjye ngiye muri eta yabo simbizi arima ko uko yari kubigenza ariko Imana ishimwe ko ntabwo ari jyewe nuko rero abantu barapfa abantu mujinya bari bafite n'ubunyamaswa bari bafite igihugu kinuka akabi birakomera abantu barashira mu gihugu ntabwo ari aho byarangiriye FPR rero muzi ko yarambutse n'inyuma y'igihugu irica n'uyu munsi kica igihiga bamako igihugu n'abandi bose basa n'abamako mu bwonko cyangwa se kwisura ibyo ngivyo murabizi neza ko FPR yabikoze aka kanya rero maze kubona ko hari byinshi cyane twatinzemo tukajyana mu ikipe tujya ngo turi gukina kumbe bamwe bari gushaka kuvuna abandi amaguru ngo bare bari gukina ubundi babahe karite jone ubundi umukino ukomeza mu by'ukuri ntagiye kure rero nuko maze kubona ko imbaraga nyinshi cyane politike dukina politike yo kuvuga ko turi muri politike ariko ari kugira ngo dusakirane n'abandi twihimure twihore iyi politike ni politike ishaje nta nishobora kugeza abantu na FPR yabikoze ntacyo byayimariye politike y'ishyari niba umuntu runaka tuvuge sinshatse kumuvuga izina wenda se nivugire Kijumba kubera ko Kijumba twiganye cyangwa se Kijumba dukomoka ku musozi umwe ni wacu dukomoka hamwe ati wa wundi ahagarariye ishyaka runaka reka uriya ntibyashoboka kumutambamira kumurwanya hagiye hose n'ahavugiye hose
ati reka kiriya nta bwenge ntaki kandi yafashe ingingo yo kuvuga ati reka turebe uko twakwiyungunganya kijumba nguwo abuze amahoro kijumba abuze ayacira nayamira kubera inzigo gusa urwango kisinze hantu ishobora kuvana umwanya ndabwiza ukuri ko kuza hano kugira ngo nganire namwe ntabwo ari uko nta sinzi inyungu ndayifite kubera ko ndibohora kandi hari n'ababohoka ariko kuba ngo ndaje gusa ngo numve ko mbuze amahoro ko hari ibindi bintu ndibuze kuvanamo ntavyo ni kwa kuno munavuga ati haraho nataye uruzogi nkunda kubivuga ahantu wavukiye bakaho konyereza amaberebere cyangwa se amashereka ya mama wawe aho hantu ukavuga urimi rwa mama wawe kubera aho hantu aho hantu nahagaciro nubwo mwajya mu kwezi ariko muzakomeza mwibuke hahandi muzakomeza mwibuke kugatumba aho mwahoraga musangira mukina na gapira musangira ibijumba n'ibirayi n'amateke n'imyumbati byose muzibuka neza mwajyanaga mu misa muzibuka neza abana mwiganaga ibyo byose muzabyibuka muzibuka babagiriye neza n'ababagiriye nabi ariko byose bigatsindwa rero bigatsindwa no kwirengagiza kwihora ubundi kwihora ni ubunyantege nke bw'ibitekerezo kwihora uwakugiriye nabi ni ubunyantege nke bw'ibitekerezo kandi buri muntu wese arabifite ariko noneho kubyicarana ukumva ko nicyo gisubizo kumva ko utihoye bidashoboka ndakubwiza ukuri ko ni uburwayi bukomeye cyane umuntu aba ari kwikururira birutwa rero no gucejeka cyangwa sukara ikindi kintu wakora burya hari amajambo muri bibiliya ngo musabira ababarenganya ngo mukunda abanzi banyu musabira ababarenganya iriya ni filozofi ni ukubera ko hari igihe wifuriza uwo wanga ikibi akaba ariryo sengesho ryawo wo kusaba ikibi wa muntu agakomeza progressa wa muntu wagakomeza atera imbere ahubwo ukamwifuriza ko ahubwo yarara mu nzu avirwa ejo ukabona guza imodoka wowe usaba rya sengesho urababarira icyo gihe rero muri ya filozofi ya rya jambo musoma buri munsi muri Biblia na Koran nuko wowe ukomereka biruse kuko urasaba ibihakazi byiza byakabaye byiza rero umwifurije neza kubw'amahirwe y'Imana agahinduka ya neza nawe akayigusanza cyangwa se akayikuzanira cyangwa se Imana ikamugenza ukundi kuntu ariko gusaba kwifuriza umuntu ikibi sina ndumva ko muri gihe suko ntibuka burya iyo wibutse niba ubabarira umuntu ukaba wibuka nuko uba warababariye ku bikorwa ariko ku mutima biba bihari ariko ntibigutware ngo inabi aba ari yiganza aho wumvise izina ry'umuntu witiranwa n'uwo wanga ngo wumve ko ari wa wundi hari abantu bateye uko nguko ikindi hari intambara turwana ugasanga ni intambara zidafite icyo zimaze muri ibi bihe turimo ugasanga noneho umuntu yaribagiwe neza neza urugamba turiho yaribagiwe neza neza umwanzi rusange dufite umwanzi rusange abanyarwanda kandi uwo mwanzi nawe ariyanga ubwe umwanzi rusange ni FPR nawe ubwe ariyanga mwabonye umuntu wanga abandi nawe akiyanga twarangiza ibyo tukabivamo ahubwo mako nkajya kureba abandi uko bambaye abandi uko bahagaze abandi uko babayeho inengeza abandi ariko izamakozo mako n'umuziranenge nta nenge afite kandi niwe munyabyaha wa mbere ubaho iki kintu rero kimaze kumbabaza kubera ko ndabona ko bimaze kugera kure bimaze kurenga hari intambara abantu barwana batazi intambara uwo barwanira uwariwe umunsi umwe ngo baza gufata wa mugabo Yesu baje kumufata rero barabanza nyine ngo arabagaragura ku bwa bugenge bwiwe n'amaji yiwe n'ibitangaza byo mwijuru nuko ngo bagendesha umugongo w'abagabo noneho rero baramukacira neza neza Petero utaruzi imiterere y'uwarwanira uwariwe Petero ngo akura inkota mu rwubati njya mbabwira nti bari abantu bo hambere batubwira buri munsi barabicanye abandi bari bazi kwisara imbi bari bazi kwirwana si nk'umunyarwanda ugenda yasamye mu muhanda nta n'urwembe afite bakamukacira nta n'uwari yamenye bakamutwara nk'abatwaye intama ibi nabibone hano muri iki gihugu nanjye niho najijutse ariko ntabwo ari ubunyamaswa nigisha abantu ahubwo menya ko isi yameze amenyo isi ntabwo ari ikintu isi ntabwo nta mikino iriho
abandi babimenye kera hari abagendana gapiripirika kandi bapompa mu maso aha ngaha muri iki gihugu ntuzegera umuntu ubona afite aka twatunuze twatukapu twabadamu cyangwa se abagabo bagenda baduhetse ku mugongo uramwegera nawe akaba yegereye cyane yagasingiriye uki umubwi ijambo ribi no guhita gupompa mu maso dore ngo kubindi bihugu bibaye niyo mpamvu na ko bya bindi byo kubahana nta bibaho ubwo batinya itegeko bakubahana kubera ko atinya ko umwanya wari wose undi muntu ashobora kumwivuna nta wizera undi buri wese amenye ibye nako ngo buri wese amenye ibye nuko ntiwemere kuvogera umuntu nuko rero Petero nawe abonye bafashe umwami wiwe Petero nawe yari yamenyere ahita afata kwita ko akura mu rwarwubati ugutwi kuba kuguye hasi gutwi kuratembagara Yesu abibonye ati Petero ntabwo intambara ndwana ariyo ngiyo subiza inkota mu rwubati hari abandi bantu batazi intambara tugomba kurwana izarizo intambara y'urwango y'inzigo banyepolitike bakajya aho ngaho yaba abuze icyo avuga kuwunda ahubwo ugasanga ari kumusebya gusa kubera iki kubera ko arabona ko hari abantu bamukurikiye kandi ntiyigeze ateganya mu buzima bwe ko uwo muntu ashobora kuba afite ijambo abantu bashobora gukurikira ibyo ngibyo abantu bakabipfa bamwe bakavuguruzanya gusa nta mpamvu kugira ngo amusubize hasi ariko ikindi nuko nzi ko nta muntu ushobora gusubiza ukuri hasi niba bakurwanya kubera ko uri mukuri aho ngaho byo bararwana no kuri kandi nta wagutsinda iki kintu rero ntabwo nari nshatse kuvuga ngo wenda se mvuge ko ari cyo gihari gusa ahubwo nuko akarorero twakabone kuri FPR gutumwanya ngo uri kwica abantu ejo akavuka abandi gutumwanya kwanga umuntu gusa urwango abanyarwanda urwango gufungisha umuntu kubera ko abana be bize bakarangiza ati reka dati ejo arankiranye umugeretseho genocide ejo abana be barabana aba ubageretse hivyaha bagiye gufunga umubeshye ko mu nzu ye hari umuntu babeshye ngo mu nzu ngo bahatsinza abantu ariko ngo inzu bayisenye inzu bakabara yishenye bakajagajaga byose bakabibura ariko nkagaya abategetsi baraho kubera ko ibihe by'amakuru byaratanzwe ahagije kumva rero umuntu ashobora gusenyerwa inzu ngo bahahambye umuntu muri ibi bihe ntabwo ari ibintu byumvikana urwango nk'urwo rwatumarira iki nta muntu ushobora kwihora uko byagenda kose umujinya wose waba ufite icyari cyose waba ufite inzigo sinzi urimo nabivugamo ntabwo ushobora kwihora abantu bose ku isi ngo barangize icyoroha rero ni ukubisuzugura ukabigaya cyangwa se ugatanga imbabazi ikindi amakuru yose umuntu abwirwa ntabwo abariyo hari amakuru menshi cyane baduha y'ibinyoma hari amakuru menshi cyane duhabwa yo kugira ngo gusa tu joining cyangwa se dusange wa muntu ufite icyapfa nundi be nabo ngabo ntabwo arabanye politike murabizi neza ko hari abantu bagize gutya ku ngoma ya Habyarimana bagira batya bati umva rero uyu mushenzi ntabwo ashobora kutuyobora uko byagenda kose icyo yakora cyose ntabwo ashobora kutuyobora abantu barirutse birabananiye basanze FPR ku kiguzi cyaricyo cyose abo yafashije abacuruzi abaganga abarimu abantu bo mu ngeri zose zitandukanye cyane cyane abo mu bwoko bw'abatutsi bari bashingiye ko abahutu bahoze ari abategetsi ari abagaragu babo abaja mbivuga uko nguko bwashize batubwiye twitoze demokarasi bavuze ko umugaragu burya ni umuntu ugendana na shebuja kandi bakanasangira ku meza amwe naho umuja nyine ni umuja kandi nta azapfukamye nubwo hari ibindi bihugu bafite imico yo kuza bapfukamye ariko umuja we biba birenze nuko rero abantu bafashije FPR bo mashyaka atandukanye ejo narabyumvise mu kiganiro
bafashije FPR byose amabanga y'igihugu hari imbaraga hari abiza bakome bikini biki ibyo byose mwabigiyemo mufashije FPR FPR irangije iraza ibere kubudasa ibere kubudasa ko urwimi yababwiraga ntimwarwumvaga ihera kuri mwebwira bo habandi rica abandi rakubita abandi ratorongeza none aho zangogwa zihungiye namwe muje mwirukanka muti natwe twari dushize tawe ati mudutabari twari dupfuye ibyo nimwe mwabikoze ibyo mwabikoze ku bwende bwanyu mwa abanyepolitike mwe mubikora ku bushake bwanyu ngo uhabyarimana ntakabeho uhabyarimana ntagategeke ndahamya neza ko nta batutsi yigeze yema amahoro ndabihamya neza nkurikije ibyo mbona kandi nkagira nti nta mututsi uzongera gusunutsa amahoro gusunutsa ubwigenge gusunutsa cyangwa se kwinukiriza ku burenganzira bwo gukora icyo ushatse muri ruriya Rwanda FPR ikirutegeka simbizi nibizongera kubaho abandi bahutu nabo bari baragatsize bati oya ati ntibishoboka we ntabwo ushobora kudutegeka barasimbutse yo bafashije FPR rwose birakomera nabo nuko byagenze birangiye nabo kandi baza bakinagira birukanga ngo natwe biducikiyeho aka kanya rero ikibabaje nuko wa mwanzi rusange twaramwibagiye ahubwo turi gukubitana amahiri turi gukubitana twarananiwe ni nko kuba ngo ni nko kurwana n'umugabo yamara kugukubita wabona ko agukubise kandi agukoreye byamfura mbi wataho ugataha imuhira ukubita abana wamenye jerekane ukubita imigero ugira gute ati we ntiwamenya kabinde ejo we ntiwamenya gacumejo wajya kuri nyina watejo ntiwatetse ibyo kurya birimo umunyu ngizo mpamvu uri gushaka kugira ngo wikande kubera ko harundi hari ikindi gisare mwahuriye kukabarikira gukubita amenyo kiyagira umusenyi hanyuma utaha umarira umujinya kuri babandi usanze muhira kandi nabo ari isanganya ubarenganya iki kintu rero ntabwo muri ibi bihe ndabona ibi bintu kubitamo umwanya nkurikije ibaza abanyarwanda barimo nk'ubu ndibaza nk'abantu nk'ubu aho nyamihirwa ari iyarebye ibyo tubamo abitekereza gute agahinda ntikamwica kandi abatubona Kizito yari kubireba kwitwaza Kizito yapfuye Kizito bamwishe Kizito yagize gute hejuru kwavuze ngo abantu bagire ubumwe abantu bakundane abantu bababarirane abantu akababuro kawe ni nkakanje ntabwo Kizito yavuze ubumwe n'amahoro kubera ko yarayobe ko kwihora biriho nawe yavuze ko yabigerageje iyo nzira arayivamo iya tubonye yabonye ibintu abantu babamo abigenza gute yabonye bitwaza izina rye kugira ngo bakubita abandi bigenda bite idamangiye amakuru yamugeza bigenza gute karasira iya bibonye ntabona ko yafungiwe ubusa abantu nkabo ngabo bacyuma kwitwaza cyuma kunyungu zawe kugira ngo ugire uwo utsikura ugire uwo uhitana kugira ngo ubone ijambo kuri cyuma ibi bintu rero ni ibintu bibabaje urebye intambara tubamo none iyo winjiye muri iyo migwi rero ikomeye naraharungurutse kandi narabibonye ntimugire ngo hari ikindi kibazo dufite n'icyo inzigo ishyari urwango kutarenga ibintu iyo umuntu atwaye imodoka ikagira impanuka yatombora bakayipaso bakamuvanamo ari muzima sinibaza ko ashobora kujya kongera kuburana za manza ngo imodoka yanjye ngo byagenze uku oya urabiheba bikagenda ugashaka ibindi ariko kwizirika ku kintu kwizirika ku bintu udashobora kugarura ukishyiriraho urukuta nabyo bigaca mu nzira y'urwango biboneka ko ahubwo aho bijyana ari mu rupfu cyase numva ukuntu umuntu ashobora gukora umunsi mukuru ngo runaka yapfuye nubwo yaba ari umwanzi wanjye nge simbyumva ko ibyo bintu bishobora ari umuntu yari kumpiga nyirukaho ngo
andase cyangwa se anteri icumu intare igaturuka inyuma ikamushinga inzara aho ndavuga nti mana kuko urantabaye ariko umuntu bigaragara ko yanyifurije nabi cyangwa yangiriye nabi nta nica ntwaye mbayeho nawe akabaho uko nguko adashobora kugira icyo ntwara kubera ko yanyifurize nabi kumva ngo yapfuye gye ntabwo ibyo ntabwo byatuma nkora umunsi mukuru ntacyo biba bimariye gusa urupfu rwe ntacyo ruba rumariye ahubwo ikiba kibaje nuko yabapfanye umutima we mubi ariko niba ari umwanzi wawe agapfa yihannye cyangwa se ubwo bube gitobwe yaraburetse sinumva ko nshobora ibyo ngibyo ni ibintu bidashobora kuntwara umwanya ariko hari abantu bafite umwanya hari abantu bafite umwanya uhagije hari abantu bafite ariko ibyo byose bikorwa n'abahaze sinibaza ko umuntu waburaye ibyo bintu ashobora kubijyamo bikorwa n'abahaze bikorwa n'abafite umwanya uhagije wo konona ariko kandi niba byari bishobotse ngo tubanze twumva nimirya twihorane ubundi dufate intambwe ya kabiri yo kugira gute yo kwikura mu maboko y'umwanzi rusange dusangiye hari utuntu dutubona ko ari utwo kurangaza ukabona ko abantu bibashishikaje sa mahoro abantu ntabwo bashaka amahoro kuko abantu bashaka amahoro bayashakisha kandi gushaka amahoro si wowe gusa si jyewe gusa jyewe hari umwarimu wegeza atubwira tumva rero ati ushobora kwirata ko muri karitsiye ari wowe ugaragara kandi ari wowe wifite uhari atariko nawe abana bawe n'umuryango we mwese mukajya muhora murwaye macinya kandi mwituma muri ya toilette yo mu nzu ntasaze tukabatera ntibishoboka n'impamvu nuko amasaza ava kuri babakene babandi banya kugasoze araza agahitira iwawe ati ntuzayabuza gukora ku rugi rwawe ukingura ukoreho na ya myanda yose uyijyane mu nzu iwawe n'abana bawe bizahagera ati nuko nguko rero ntukifuze kubaho wenyine ngo abandi babeho nabi ikindi nuko ibyo FPR yibeshye ntabwo bishoboka umunsi umututsi yagize amahoro umuhutu azaba yayagize umunsi umuhutu yagize amahoro n'umututsi azaba yayagize kwibeshya ko ushobora gufata abantu ukabavangura kugira ngo bamwe babeho nabi abandi babeho neza ntibishoboka ko ubayeho nabi buri gihe cyose azahora ashaka kwirwanaho kandi barabyigeze hambere aho barabyigeze muri iyo myaka mujya muvuga ko babahohoteye babikoze kubera akagaye n'agasuzuguro kanyu no kubeshya kwanyu n'urwango no kwikunda ni mu bikomeze rero kakabindi nababwiye kanyuma gasharira kanyuma niko mugiye kusomaho mubati nyamara babivuze imyaka 28 ikindi rero ntababeshye FPR ari uwo mushaka kwirenza hari umuntu umwe mugiye gukoraho ni mu mukoraho ubundi byose bigwe mu mazi ndababwiza ukuri hari umuntu umwe abo mupanga kwica ni benshi ariko mbaye mbibabwiye hakiri kare hari umuntu umwe mushaka kwirenza byose bigwe mu mazi ari mwebwe n'abana banyu n'abitwa amazina sana yanyu bazabura aho bakwirwa beka rero nsoreza ahangaha icyo mukizirikane mako ndabibabwiye umuntu umwe FPR ishaka gutera ijanja kwa kundi mwamenyereye ni mubigire murebe rero uko isi ibanga n'ijuru rikabanga n'inyanja ikabanga mugire muti babitubwiye imyaka 28 ngaho ndi nibereye ni mugerageze hanyuma murebe ni mubigerageze amaraso yose ngo aratukura ariko burya ntaremera kimwe kandi ntagira n'imbaraga zimwe sawa rero reka mbasezereho abakunzi ba mako ikindi nifuje ko mwampa ibitekerezo byanyu kandi mukagira icyo mubivuzeho mwanyandikira mwampamagara n'uburenganzira bwanyu murakoze mugire amahoro y'Imana n'umukunzi wanyu mako tuzongera kuba iyi sura ya mako mutari kuyibona muri iki gihe ntabwo ari uko ndafite kamera cyangwa se iki ahubwo hari ibindi mbandimo hari ibindi bintwara umwanya bivanye naho mbandi ubwo tuzongera kandi ntimugire ikibazo isura y'ingagi muzayibona mu minsi iri imbere murakoze mugira amahoro y'Imana bye.